Okay guys, tubanje gusuza dukwifuriza amahoro y'Imana, ishya n'ihirwe ndetse n'umugisha. Tunabwira ngo ugire ibihe byiza. Umunsi none tugiye gusobanurira ndetse tukakugezaho ibiranga ubusobanuro, ibiranga ibyamamare byose byitwa izina The Ben. Tunashobora gusuhuza abantu bose bitwa ba The Ben. Tugiye kubana muri kiganiro nkaba nitwa Silas. Meka niwe kiri mushya ku miboro wacu, kuri subscribe twiyungeho kugira ngo dukomezanye. Ubundi izina The Ben ni izina ry'ubuhanzi rya The Ben. Amazina ye nyakuri akaba ari Mugisha Benjamin. Ni umwe mu bahanzi b'Abanyarwanda bazwi cyane cyane mu njyana ya R&B ndetse na Afropop. Ubusobanuro bw'izina rero ubundi The ni ijambo ry'icyongereza rikoreshwa kugaragaza umuntu cyangwa se ikintu cyihariye, naho Ben rikaba rikomoka ku izina Benjamin risobanura kenshi ko rikomoka ku mazina ya Bibiliya. Bityo Ben bishobora gusobanurwa nka Ben wihariye cyangwa se Ben uzwi. Imico abantu bakunze guhuza nk'izina Benjamin mu myizerere rusange si ukuri ku bantu bose. Icya mbere ni ugukunda ndetse no gufasha abandi bantu, kugira impano n'ubuhanga, gukunda amahoro ndetse no kubana neza n'abandi, kugira icyizere ndetse no kwihangana. Ibyamamare kandi ni umuririmbyi, umwanditsi w'indirimbo n'umuhanzi wamenyekanye mu Rwanda ndetse no mu mahanga. Yakoze indirimbo zakunzwe zirimo Why, Forever, Habib, Vazi, Ufite ku mutima ndetse n'izindi nyinshi zigiye zitandukanye mwagiye mwumva. Yegukanye kandi ibihembo bitandukanye kandi yagiye akorera ibitaramo bikomeye mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Icyitonderwa rero, nta shingiro rya siyansi rihamya ko izina ubwaryo rigena imico cyangwa se amahirwe y'umuntu, ahubwo imico nyayo iterwa n'uburere, ubuzima ndetse n'uburyo umuntu yagiye arerwamo ndetse n'ibyo umuntu yagiye anyuramo n'amahitamo ye. Ubwo rero gushimye ko wari uri kudukurikira. Njye nitwa Silas Meka, turi kumwe muri kiganiro This is Silas Meka Entertainment. Ubwa mbere ko subscribe twiyungaho kugira ngo ibiganiro by'ubutahane bizagucike. Gahunda yandika nawe ushobora kuba utayizi, andika nawe muri comment wandike izina tugusobanurire tugeze ku byamamare byo mu Rwanda, abahanzi ndetse tugushishikariza kugira ngo udukurikire umunsi ku munsi. Ibiganiro byacu n'inkuru zacu nagaruka. Ciao ciao.